Okay, uyu mureti wacu ni amagi nafashe ndakubita, nshyiramo n'akunyu. Nshyiramo igitunguru, nagishyizemo déjà, hari nshyiramo n'urunyanya, nshyiramo na poivron, then ndakubita. Uyu nguyu niyo tugiye gukoresha duteka special omelette yacu y'uyu munsi. Biraryoshye. Yego. Okay, maze ibyo, iyo ni ifiriti? Ni ifiriti tugiye gukoresha. Gushyiramo. Aha, iyo ni ipanu ugiye gushyiramo amavuta cyangwa uteka nta mavuta washyizemo? Okay. Noneho twatangira guteka. Bagiye kutwereka ukuntu bateka umureti special ukaryoha cyane. Okay, washyizemo Gusa ngiye amavuta. Ndatugabanya nabwo. Urabanza ukayagabanya. Okay, sawa. Okay, ko mbona se uyamazeho aya make niyo? Niyo meza. Niyo meza. Kugira ngo umuti wawe utaza kuba ujojora ibivuta byinshi. Acana gaze. Then ugategereza yuko utuvuta dushya. Ubundi utegereza utuvuta tubanza dushya. Amavuta yacu yamara gushya, ukagenda ushyiraho udufiriti. Ubanza ugashyiraho udufiriti udutandukanyije uko ushaka ko tuza kuba tumeze ku mureti wawe. Si ngombwa gushyiraho amafiriti menshi kugira ngo umureti utaza guhinduka ibirayi cyangwa uhinduke amafiriti gusa, ngo ute umwimerere wawo. Mbese nk'ubwo ugiye guteka nk'umureti w'umuntu umwe, babiri, batatu? Ni uw'umuntu umwe. Ubwo ni nk'amagi angahe ugiye gukoresha? Amagi hagati, ubundi uw'umuntu umwe ni hagati y'abiri atatu cyangwa ane, biterwa. Urarindira bigashya cyangwa? Barindira agacaho akanya gatoya, ubundi nkabona gushyiraho ya magi yanjye nakubise mvangiyemo. Umureti uraza udizayininze gutya, ifiriti zirimo gutya? Yego, uko izo firiti zimeze niko no ku mureti ziza zimeze. Cyane, na biriya biryoshye. Cyane. Okay. Byari biryoshye kabisa. Yego. So, haca akanya rero, tugaca dutangira gushyiraho ibi tuba twavanze, aya magi yacu n'ibirungo byose. Yego, ukaza ugasukaho uhereye ku ruhande rwose, ugasukaho. Birasa neza kabisa. Yego. So ugikora ibi kugira ngo umureti wose ariko gushirirana, nibwo uhita ugabanya akariro. Uhita uwugabanya. Ko umureti uhishwa n'akariro gakeya, umuriro mwinshi uhita ushiriza umureti, ukawushiriza utarashya. Ariko n'ipanu nabyo ni kimwe mu bintu bituma umureti ushirira cyangwa udashirira. Hari abagira amapanu ashiriza. Yego. Ujya ku mucuruzi ukamubwira ati imipanu idashiriza, cyangwa nuko umuntu aba yaraguze pirate? Izi panu za makeya zirashiriza. Ikindi, izi panu z'ubu bwoko zimeze uku za stainless steel ntabwo zijya zishiriza. Ariko buriya ntizihenda. Ntabwo zihenda cyane. Ariko da, ushaka ibyiza arabishaka, arabiharanira. Rero aya magi yacu aba yiretse hejuru, ugenda ureba hano ku ruhande hano hameze nk'aho hamaze gukomera, ukagenda wegura, then ukamanura ya mazi Nayo akajyamo. akajya hasi. Niho umureti ugenda ugira épaisseur nini. Nanjye byari byanyuma mbona yakomeje kuguma hejuru, nibaza se. Aha ngaha ukagenda ubikora, ushaka uko uyagabanya kugira ngo areke gukomeza kwireka hejuru. Ariko buriya spéciale irimo ibirayi binini n'irimo udufiriti tw'ibirayi dutoya, nziza si nk'ira? Nziza n'irimo udufiriti dutoya. Dutoya, kuko hari ahantu nariye ifite ibirayi bya épaisseur nini, ukumva neza neza uri kurya ikirayi nyakirayi. Ntabwo biba biryoshye, umureti wataye umwimerere wawo, igira itumvikana neza nk'uko Ukumva ntuzi ibintu uri urya kurya. Ukumva uri kurya ibirayi kwa Kandi watanze ayawe. Cyangwa Badashoboye nawe ubwawe kuwitekera. wabyikoreye nabi. Reka, si benshi bashoboye guteka nk'ibi, si benshi pe. Ugakomeza ucekinga, wegura, wumva aho ugeze kugira ngo wumve nimba wabirandura. Yego, haracyari kare, reka dutegerezeho gato. Umureti wacu urasa neza, kugira ngo abantu barimo barabibona, usa neza rwose. Urimo igitunguru, oignon rouge, poivron n'inyanya n'akunyu n'amagi. N'amagi. Yego. Usa Ushaka neza. gukoresha amazungu cyangwa amanyarwanda. Neza kabisa. Kandi amagi buriya ngo nta nubwo ahenda, nyamara ntabwo ahenda cyane. Ye, ntabwo ahenda. Ntabwo ahenda, biterwa n'aho utuye, ariko aho waba uri hose nta hantu wabura amagi. Amagi ni ikintu kiri affordable, kiri na available ahantu hose. So ubu rero igikurikiyeho ni ukuwubirandura kugira ngo uko hasi hahiye no hejuru naho hashye. Mbese ubwirwa n'iki ko hasi hahiye? Urashekinga ukabona byose nta kibazo. Nta kibazo. Okay. Come on. Come on. Umutwe. Okay. Ukabura wubitse. Ntabwo na hariya handi naho hashe. Yego. Umuriro uhita uwongera, ukawongera. Ukagabanya. Urongera ukagabanyaho nanone. Okay. Ukagabanya kugira ngo ugende ushya neza buhoro buhoro. Ndabona urasa neza pe, usa neza cyane. Kwa kundi koko wabuze amafiriti, ndabona ariko yagiye ajyamo. Uko wayatondetse niko. Hari n'ababikora nka design, wenda ukaba wayatondeka wanditse nk'ibintu, akaba ariko aza kuza ameze. Umureti wacu uraba uryoshye. Uretse uko ubibona. Yego, abakunzi b'umureti, ni uku bikorwa, ukitekera umureti wowe wawe. Barabireba rero, baraza kuguha amanota muri comment, atubwira ati se Batubwire uko babibonye. Babikunze. Cyangwa batubwire bo uko babikora Cyangwa bo se, iwabo mu rugo. Cyangwa mubikora mute? Ariko ngira ngo mwabibonye ko ari ibintu byoroshye, bitakigombera kuvuga ngo wasohotse, ngo wagiye muri resitora Wagiye ahantu, ngo ukabwira umushuti wawe ngo umva nzagusohokane njye kugurira umureti. Kandi nawe iwawe wagira Waba ute? ubikorera, kandi uri homemade niwo uba urimo intungamubiri, ufite isuku, waba ubyikoreye byose, uzi neza Uba neza ko ko bimeze neza. Ngo hari n'andi ma produits ngo bajyanagamo ngo bisa imihondo. Oya, ibyo ngibyo uba ikintu nk'iki cyoroshye uba ukwiye kucyikorera, ukanakinga ko kimeze neza. Ukoze ikintu cyiza kandi kimeze neza. Kugira ngo urahiye rero. Yego, ngiye kongera. Tuwubirandura, turebe imbere uko bimeze, kuko aha ngaha haba hari inyuma. Turebe imbere nimba wahiye. N'ubundi si ngombwa guhisha umureti cyane. Ni ngombwa yuko ushya cyane. Ukuntu wabaye. Abonye. Yego. Asa neza kabisa. Asa neza cyane. Wagira ngo uraba urahiye. Urahiye, si ngombwa yuko Tubabwira wumuka cyane. Abakunzi bacu. So, umureti wacu urahiye. Ikigiye gukorwa ni ukuwusavinga, naho gutekwa ni uku nguku wahiye. So, abakunzi b'iyi channel rero, ndabashimira cyane kuko uyu mwanya mwafashe mureba uko ntekwa, ntegura umureti. Nanabashishikariza gukora subscribe. Yego, no ku bindi biganiro byo guteka tuzakorana. N'ufite ikibazo, ufite icyo yifuza ko twamwereka uko bateka, uri tayari? Yego. Okay. N'amasalade uzi kuyakura muri make? Amasalade no guteka inyama, ipirawu, ibintu byose. N'agatogo urabizi byose? Yego. Ibyo byose tuzabibagezaho. Mwakoze rero kubana natwe, amahoro y'Imana abane natwe.